ese nk'iyi cyane twongera gushima imana ko yongeye kutwemerera kugira ngo tugaruke mu kiganiro cyitwa umugozi n'imyiduka ko mubimenyereye uri kumwe na mutesivone ndabakiriye mwese kandi imana umugisha cyane nyine ikiganiro ntabwo ari icyacu ni icyanya udasaba kugira ngo umuntu uzajye ukigeraho ajye akora sabusikarayipe ashearinge n'abandi kugira ngo yibura izi nyigisho tuba twatanze hagira umuntu uzifasha wowe waba umuyoboro kugira ngo kanaka afashwe kanaka ave mu bwigunge imana ibaho umugisha rero reka tubanze dushima imana imana ibaho umugisha data izina rya esu tunge gushima ko wuzuye kugira neza wuzuye gukomera nawe uhwanye nawe data mubyaremo byose n'ibihumeka izina ryawe ntibikomezwe rishirwe hejuru turwaye icyubahiro ko ukomeje kubana natwe kandi ukomeje kutugirira neza izina rya Yesu twungiye kugaruka muri ikiganiro nyiringabo ingabo icyigisho turi butange cyangwa inama turi bugire umuntu uwo ari we wese akwinjiza kugira ngo umwuka w'imana uyihumekereho kugira ngo hagire umuntu ifasha bimuvana ku rwego bishyure ku rundi wari wihebye yongera asuremo imbaraga n'umvaga byarangiye yumve ko mu ijoro hari imana ikora ndagushimye rero nyiringabo bana nanjye izina ryawe ukomeze yaba icyura iyo umuntu kubakira rero ni ukuri imana ibahumisha cyane uyu munsi dufite inyigisho idasanzwe topiki idasanzwe mu matwi y'abantu ariko imana yayimaye kugira ngo hagire umuntu ufasha hagire umukobwa amufasha hagire umuntu nazi ahari imana yaba yayimugeneye kugira ngo reba urayongera asubire mu iyi topiki rero uyu munsi iravuga ngo kuba warabyariye iwanyu ntabwo bivuze ko ibintu ubuzima bwarangiye ni inyigisho idasanzwe murabizi ko bundi na leta ibirwanya cyane abana batwara amada batarakura bakiri bato muzi ko leta ibirwanya ariko uyu munsi ngende kuvuga ngo nubwo byabaye gutyo wa mukobwa we wa mwana w'umukobwa aho uri ntabwo bivuze ko ubuzima bwawe bwarangiye ntabwo bivuze ko ibyiringiro byawe byashiriye aho ngaho kuko hari hari ikinyoma atana ashyira mu bitekerezo by'abana niba yarabyariye iwabo akiheba niba ari umukozi w'imana ukorera imana akumva no gusenga rwose nta nubwo akibishaka akumva ni inzu y'imana ntanduga rishaka no kujyamo kubera iki kubera ya majwi isatana amubwira ati wowe warabyaye wese uratunguka uracyahe warabyaye rero niyo mpamvu nzanye iyi topiki idasanzwe kandi nzi ko hari umuntu iri bufashe umwana w'umukobwa rero wabyariye iwabo cyangwa wabyariye uko byagenze kose wabyaye udashatse ariko ndakubwira ngo haracyari ibyiringiro ndakubwira ngo nubwo bimeze gutyo reka guheranwa n'amateka ubuzima bwawe wumve ko nta agaciro bugifite nubwo leta ibirwanya ariko none uwo byabayeho nawe akeneye ubuzima akeneye kongera kuzahuka akeneye kongera kuba umukobwa muzima akeneye kongera kuba umukobwa ufite icyerekezo akeneye kongera kuba umukobwa ufite ejo hazaza adaheranwe no kumva ngo ni igisebo ngo nabyari iwacu ngo abantu baranseka ngo abantu ngo baravuga ndashaka gukomeza umutima w'uwo muntu uyu munsi niba ari mu rusengero ukava umurimo w'imana kubera amajwi ya satana akubwira ngo ese wowe uratunguka he ese wowe urya umva ko hari imana yuzuye imbabazi ni nacyo kintu ushaka guheraho cyane uvuga ngo haracyari ibyiringiro wa mukobwa we haracyari ibyiringiro haracyari ibyiringiro nubwo wabyaye hari imana y'imbabazi icyo ngo usaba wihane ikibi ni warangiza ugakomeza usubira mu byaha niba byarakubayeho byakubayeho ariko ntabwo bivuze yuko ibyiringiro byawe bishiriye aho ngaho haracyari ibyiringiro hari ijambo rijya rinezeza riri muri yobu yobu cumi na kane uhereye ku murongo wa karindwi haravuga ngo ega haracyari ibyiringiro y'uko igiti iyo cyatemwe cyongera gushibuka kandi kikajya kigira amashami y'ibitonome n'ubwo umuzi wacu usazira mu butaka n'igishitsi cyacu kigahera mu mukungugu iyo cyumvise amazi cyongera gushibuka amen iki ni icyandikwishaho gukomeresha umwana w'umukobwa wihebye kubera yabyaye atabiteganyije kubera yabyaye kubera agakungu k'abandi cyangwa gurupe runaka ikamushuka akumva ibyiringiro bye byararangiye kandi wari umukozi w'imana ukorera imana uririmba ukora protokole ukuri mu ijuru bishima bat iwawe kanaka n'aka ni umukozi w'imana ni umukozi w'imana turamunezerewe ariko ugasanga kubera intege nkeya uguye muri icyo cyaha urabyaye wenda asukuye n'iyunzu urabyaye icyorezo kikakubera igishakwe ukumva ukava no mu nzu y'imanda ashaka kubwira ko wacyari ibyiringiro yoboye abivuze neza ngo uhereraga n'iyo giti cyatemwe iyo giti cyatemwe kirongera kigashibuka urumva hari ibyiringiro y'uko wakongera ugashibuka hari ibyiringiro y'uko niyo waratemwe birumvikana waratemwe wumva waratemwe muri wowe wumva umutima warashenjaguritse urumva za murare wagiraga bya byiringiro wagiraga byaraguye kandi birumvikana ariko isubizemo akanyabugabo uvuguti haracyari ibyiringiro duhagarare muri yondi cumi na kane umurongo wa karindwi ubusomana n'ubusivuguti birashoboka aracyari ibyiringiro ese nubwo natemwe nakongera mwagira pulani zange twakundi wabaga wandi wandikuvuguti nzaba akana akana indangiza kwiga bizagenda gutya ndakubwiza ukuri yuko haracyari ibyiringiro icy'ingenzi ihane ihane niba wihanye ureke ureke wihanire kureka ni wihanire gukomeza usubirayo kuko gusubirayo niko n'amasezerano ikibuga ngo igiti cya kirongera gushibuka kwawe ni ko wagusubira mu nzu y'imana ukihana ukongera ugasubira ku murongo iki rero kirafasha cyane reka kumvira amajwi ya satane arafata abana b'abakobwa bari mu nzu y'imana abari abakozi b'imana bamwe tuba tubazi ugasanga neza wahura nawe ati ntakongera gutunguka hariya hantu n'ukuntu bandeba uratinya amaso y'abantu aho gutinya amaso y'imana'' uratinya amaso y'abantu aho gutinya amaso y'imana ya kureme umuntu akabwira ati ''vu ntakongera kajwejwejwejwejwejwejwejwe'' nati bumva navuga iki hariya hantu ese nakongera nka mikoro nkaririba ese bwo bananyeme nakongera nka fata cyangwa se nakongera nakora poroto kuko umuntu ngo icara nitoro ntabwo ryabinyemerera wowe niyo utakora ibyo ariko ihane wumve ko haracyari ibyiringiro muri wowe ikindi kintu ushaka kuvugaho reka kwiheba niba waranabyariye mu rugo reka kwiheba wa mwana w'umukobwa we reka kwiheba reka kwiheba wituma ukomeretsa n'uwo mwana ufite reka kwiheba reka kwiheba uhagarare mu kwizera niba amashuri yarara warakikije amashuri yasubukure niba warakoraga akazi gasubukure niba wari warangiye kwiga ugenda wapurayinga ahantu ushakisha akazi wongera wongere n'ibyiringiro aguka reka ko hari uw'utwigeze kuvugana n'ambwe ati ati si nshuro no kwisiga ngo amavuta mfatire numva ndababaye cyane nta nubwo ari n'ikirane ejo bundi ruhuye aje ahetse umwana ndambwira yirase nsa nk'uw'umucyokoza ko numvaga nshaka inyigisho muri iki kintu se ntibimeze bite mbona se utakiyitaho kumbona usa nabi bimeze bite atishaye ivu ati imbaraga zo kwikoraho imbaraga zo kwisiga nta kwisiga gute mbana umva nta amavuta anafata ati no kurya byaranane ati umutima wanjye warihebye namwe numva iki ni cyo gihe cyo kugira ahubwo ngo use neza iki nicyo cyo gihugu cyo kugira ngo wiyongeremo imbaraga iki nicyo gihe cyo kugira ngo wambare neza ushakisha agafaranga ugura akenda keza n'usohoka abantu bima amagambo arambwira ati ariko ubuvuzi ko ari byo ati kuva uyu munsi ati umva uzongera kumbona uzumirwa urumva ariko ibyo byambabaje umutima cyane ni ukuvuga ngo benshi bameze gutyo benshi barihebye benshi barumva nta byiringiro harumva atazongera kureba ishuri hazumva atazongera no kwegura umutwe ariko ndakusubizamo ibyiringiro mvuga ngo reka kwiheba aho wagarukiye bariho utangirira subukura gahunda zawe gira ibyiringiro seka hari utwiza guhanga ati wasekute mu bantu abantu bakuryanira inzara ahubwo nicyo gihe cyo guseka ukanezerwa ukiyambura umwenda Satani tanu yakwambitse kuko uko mezi gutyo uzaheranwa n'ibibazo hari umukobwa ushimisha muri bibiri ya esita kugira ngo esiteri mwese muramuze abantu benshi bakunda gusoma esiteri kuko nanjye esiteri naramukundaga cyane pe n'ubu ndacyamukunda nuko na ho raga niyaturungu nguzamira nka esita esita ni umukobwa utigeze uheranwa n'amateka esta ntago yitaye ku bupfubyi bupfubyiesta ntago yitaye ku magambo magamboesta ntago yitaye ko yabanagana mu urara urarizama hantu ni ukuvuga ngo hari igihe biba ngombwa ko turenga amateka turimohari igihe biba ngombwa ko turenza amaso ibikomere bituri imbere imbereukabirenza amaso kandi iyo wabirengeje amaso imana iraseruka pe mureba ukuntu esita yabaye umwami kazi uriya usomye inkuru y'esitaushobora kwibaza ngo ibi birashoboka umuzamu tuzi umuzamu ukuntu bihagaze muri iki gihe uri imfubyi nawe kurura ubwo buzima ese amafaranga uriya muzamu yahembwaga urabizi nawe niba umufite iwawe ukuntu biba bihagaze ukuntu wenda nta n'agaciro mvu ubundi ari umuntu usanzwe uciriritse noneho akabana na esita esita yarangiza akagira ibyiringiro byo guhinduka umwami hari ibintu hari ibitekerezo tugomba kurenga wa mwana w'umukobwa renga ibitekerezo umere nka esita renga ibitekerezo bikwicaza hasi renga ibitekerezo bikubwira ngo byara ntabwo byarangiye igiti kirongera kigashibuka iki ni kintu ushaka kubabwira ni uko wange kuba igikinisho cy'abagabo Abizi ko iyo umwana we yabyaye cyangwa umwana w'umukobwa yagize akabyara aba yumva byararangiye bagomba gukiniraho akabigikinisho cy'abagabo ahajya hose mbega ni agaciro uba ugifite nawe rero aba ari umuntu wumva ko nyine nta gaciro ufite uguhamagaye ukajyayo uguhamagayo aho ukajya mbega ugasanga uba abikoze nk'umwuga kubera iki byatangiye kubera iyo mpamvu ntabwo wagize umutima wo kwigarura ngo wihagare uvuga uti oke niba narabyaye nabya biramaze nararangije ngomba kwiha agaciro ndagusaba ngo ureke kuba igikinisho ndagusaba kugira ngo wihagarareho ndagusaba kugira ngo ugire selifu konfidensi mu cyongereza niko babivuga gira kwihagararaho wumve wongere wambara agaciro kawe wongere wambara umwenda wo kwiyubaha nsita kuguheza muri ako kobo ngo apfundikire we nibyo aba ashaka uko kukubona warihebye kukubona uhinduka igikinisho cy'abantu hanze kukukubona nta byiri utakijya gusenga arushaho abavuga ati nta naramufashe n'ibindi akabyongera n'ibindi akabyongera ukazisanga ubuzima bwawe burarangiye hari imana ishobora no kurenga ibyo bitewe n'ukuntu wihangika guha urugo rwiza turababonye barubatse turababonye bafite ingo nziza bafite n'ingo ziruta n'abantu bagiye badafite abana birashoboka byose garuramo ibyiringiro ikindi kintu ushaka kubwira ni uko uhindurisha utugendana na zo wa mukobwa we hindurisha utugendana na zo abantu bakubwira ngo yaba hose ibyo ari byararangiye ubundi se ninde wakureba kubera iki kubera ko bazi yuko wabyara iwanyu wanya ariko ndashaka kubwira ngo izo nshuti uzireke izo nshuti uzireke uhinde urutangire ushake inshuti zikubwira ngo washaka kandi na kasi se nawe bizakubaho nawe uzashaka nawe uzagira urugo rwiza nawe uzigura urangize nawe uzakora akazi ujye mu biro nk'abandi hindura inshuti zikubwira amagambo y'urucyane nge zikubwira ngo ngo usengu wowe ngo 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 ufite ikimwaro ngo se ngura abona arinde wagutwara ngo se urabonarinde mugabo ya barubatse ntabwo bivugutse twabandi ko bababona nange nzababona ikindi kintu ushaka kukubwira ni uko hari icyanditse kinezeza muri ezekeri mirongo itatu n'akarindwi uhereye nko ku murongo wa karindwi aba amagufa yumye aya magufa yumye hari igihe uba uri aho nk'amagufa yumye wumva nta byiringiro wumva byararangiye wumva uwo uhuye nawe ni ukugukomeretsa uwo uhuye nawe ni ukugukunngwa nabi ni ukukuryanira inzara ukumva neza warumye noneho kuma bikava mu mwuka bikajya no ku mubiri umuntu akananuka akamera nabi atabuze icyo arya kubera ko urarya ntabwo ufite aho bifata umutima mubi ibitekerezo bibi kubura umunezero niyo waryo iki bifatanyije nta kintu bishobora kukugezaho ariko ezekeri aya magufa yumye yahanuriye ese mwana w'umuntu washobora guhanu aya magufa yaba mazima ese mwana w'umuntu aya magufa yakongera agaterwaho inyama urumva amagufa wibaza amagufa mu kibaya amaguru reka tuhasome reka tuhasome kugira ngo mwumve neza ezeke mirongo itatu na karindwi uhereye ku murongo wa mbere kawe tuhera kugira ngo umuntu uri kuvugana nawe abyumve neza ukuboko k'uwiteka kwangizeho ansohora ndi mu mwuka aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa azengurukana aho aho yayakikije hose maze mbona ari menshi cyane uri icyo kibaya kandi yari yarumye rwose maze arambaza ati mwana w'umuntu mbisa aya magufa yabasha gusubira kubaho ndamusubiza ni mwami ni wowe mwamu wowe ubizi uyu munsi wari uzi ko ayo magufa icyo kintu wumva cyagusebeje wumva nta byiringiro ugifite wumva ubona umuntu mwarimbanaga ugahunga ukiruka ukishyanga atambona iryo ni igufa ariko amagufa yakongera akabaho yakongera agategwaho inyama yakongera agafatana kwizera nawe nk'uko uko imana yeretse ezeke ese mwana w'umuntu harukubaza ese wakongera ugashaka ese wakongera ugasubira mu ishuri vuba uti birashoboka mwana witeka birashoboka Amen. gira rero ikintu cyo kumva yuko muri wowe bigishoboka gira ikintu cyo kwanga umuntu ugusubiza mu byo wavuyemo hari igihe tugira inshuti tuzabivuga nabyo hari igihe tugira inshuti umuntu ukihambira ku nshuti zidafite ikintu kizima zikugezaho ahubwo ari izo kugukandamiza no kugusubiza hasi ese wari uzi ko ari n'inshuti ishobora gukoreshwa n'asatani neza akagusubiza hasi burundu uyu munsi wazamura umutwe akongera akawukubita akawusubiza hasi uyu munsi wazamura ibyiringi akagukubita ijambo ribi rikongera rikagusubiza hasi ikagusubiza mu bikomere irinde abo bantu rero bagusubiza mu bikomere mwana w'umukobwa irinde abo bantu ikindi kintu ushaka kubwira ni ukwiyaturiraho amagambo ari pozitivu iyo aturiyeho amagambo meza buriya ururimi rurarema nuko tutaruha agaciro cyane ngo tumenye ururimi dufite imana yaduhaye uburyo rufite imbaraga rufite imbaraga zikomeye cyane watura ikintu kikaba uvuga ikintu ubikora mu mikino ukabona kirabaye kubera ko ururimi dufite imana yaduhaye niyo wabandi umuntu umuntu iyo agiye kuvoma avomesha ururimi iyo ugiye kwiba akoresha akarimi kugira ngo abanze arebe ukuntu yiba ururimi rukora ibintu byinshi urwo rukora rero ibyo ni narwo rukora ibintu bizima ni narwo ruvuga ibintu bizima bikagaragara iga igakwiyaturaho amagambo meza iga kwiyaturiraho amagambo y'ubutsinzi igakwiyaturaho amagambo mbega kureme icyizere muri wowe njyeberana ntabwo njya umuntu w'amagambo y'urucyane rye rwose sinjya nkorana nawe pe niyo waba uri inshuti yanjye gute ushyiraho rimiti Mva kubona yuko ukunda ndabyanga ntabwo umuntu w'amagambo wanibishoboka urasute ute, aho kugira ngo akuremo umutima ahubwo none neza neza akawushwanya dikamubwirere irinde abo bantu kandi ujye wiyaturaho amagambo meza amagambo ararema ntugute inzakora ubukwe imana izaba umugabo mwiza umugabo uzanderera umwana mbega ibintu byiza byose wumve ko bizakugeraho ndakubwiza ukuri yuko bizakugeraho ari uko nawe wabyiremeye itandukanye n'abantu b'amagambo y'urucyane rye rwose ndikugiriyemo inama gira ibyiringiro muri wowe watura amagambo meza kuva uyu munsi utangire wature amagambo urema amagambo meza ku buzima bwawe ni ukuri kandi imana izabikora imana ibaho mu rero reka mvuge ngo umwana w'umukobwa ahari ntabwo umushyigikiye kugira ngo ugende utwite ubyare utarageze igihe ariko nabwo ubu byabayeho uyu munsi ubirimo ukikiye umwana ukumva ubuzima bwararangiye niyo mpamvu iyo utumva ikinya kugira ngo umenye ko hakiri ibyiringiro ufa kugaruka mu murongo w'imana ukihana twibuke ko hariho kwihana kandi ukihana kureka hatari ukwihana gukomeza kugira ngo ibi byose nkubwiye imana izaba isukeho amavuta kandi ibivubire imvura yumugisha ni uko uzahinduka ubuhamya ujye ubwira n'abandi uti yesu uwa nkoreye ikigo yesu uwa nkuye hariya nawe yahagukura mugenzi wawe agusanze afite nawe nawe ameze nkawe nk'ukuntu wari umeze imana iguha umugisha cyane rero wamuntu uzamurikirana kora sabusikurayibu sheyaringi ku muntu uzi kugira ngo yibura hagire umuntu udufasha kandi turemere ubuhamya igihe kizagera nawe atangire abwira abandi nk'aya magambo ndi kubabwira imana ibaho mu gishasharo n'aho ubutaha amenyo